Ngavurije vurije bamararunguye na yemwizatwara. Ya yamwe bokoga nimwambari nyonga ye na yemwizatwara. Dore basaza banyu bambari nyindiye na yemwizatwara. Ngo batwika. Niyonsaba murabizi turatembera tugera ahantu henshi hatandukanye tugiye kureba ibyinshi bitandukanye abakunzi b'urubyiruko ariko ntaga ari urubyiruko gusa ni urubyiruko ariko bagashimisha abakuzi cyase ni urubyiruko ariko bakitwara nk'abakuzi n'abakobwa turi kumwe ahangaha mwamaze kubona kuri kamera zacu babita isonga naza kugira byinshi bivuga ku isonga ni isonga family mutaza kuvuga ngo muryango w'abandi bawusuye kubera iki reka mbahe ikaze batubwire isonga bisobanura iki n'umuryango usanzwe bimeze bite isonga ni iki kuri bo tubahaye ikaze kuri kamera za Vision TV murakoze cyane niswa isonga Sara nkaba ndirimba umuziki wa gakondo muri group yitwa Isonga Family ndumva aribyo nitwa Clarisse Isonga nanjye ndaririmba mu Isonga Family nawe nibyo nibyo nanjye nitwa Jean Isonga nanjye nkaba ndirimba mu Isonga Family nibyo mbese ati nitwa Isonga Clarissa Isonga Sara Isonga Isonga Liliane mu byukuri uririmba mu Isonga uririmba muziki wa gakondo ubundi amazina yanyu yitwa Isonga naho mubarizwa hitwa Isonga kubera iki gutyo n'umuryango mwagiyemo mu Isonga byagenze bite kugira ngo Isonga ivuke kandi iririmba Isonga ni nago nabyita ko wenda hari ukuntu abantu bajya bita amazina y'ibisekuru ariko Isonga ntago ni izina ry'igisekuru ahubwo Isonga ni izina twe twahisemo bitewe wenda nuko twari tugiye gutangiza groupe yacu bitewe nuko twishimiye wenda igisobanuro cyaryo hanyuma turyita gutyo groupe yacu tuyita gutyo bitangira bivuka nyine yitwa gutyo urumva nkuko washakira izina wenda kampani yawe cyangwa se yego nuko rero natwe byatangiye hanyuma tuyita Isonga Family ubu ngubu turavukana turi abavandimwe niyo mpamvu twahise nyine na family abantu babyumva nyine barabyumva ni umuryango w'Isonga umuryango w'Isonga ubwo niba mbyumva neza amazina asanzwe ntago mwitwa Isonga Sara yego amazina yanjye nitwa Mukarukundo Sara yego sinsega Tuyisi sek. Nzi ke amazina yanyu ari Isonga Family, Isonga Clarissa, Isonga Liliane. None nuko bimeze? None se we ntubizi ko abahanzi wenda katuvuga abahanzi b'abajene baririmba nka sekire. Bajya bavuga ngo wenda kanange nk'urugero kuri ndera kuri The Ben, iswa Mugisha Ben. Okay, neke A rero. Okay, isonga. Isonga mwavuye ngo mwagishimiye bitewe n'igisobanuro cyaryo. Isonga kuri mwe bisobanura iki ubuzi cyo cyaryo mwahisemo. Isonga mu Kinyarwanda ni ikintu kiri imbere. Cyangwa se iyo bavuze ngo umuntu ari ku isonga nuko abahiga abandi, abazi imbere. Rero twishimiye igisobanuro cyaryo bitewe nuko natwe twifuza umuntu wese ikintu akora cyose yaba ari ku ishuri yaba ari muri business akora yaba ari mu kazi aba yishimira guhora ari ku isonga rero natwe ni muri ubwo buryo twahisemo kwitwa isonga yego isonga mujya kuvuka rero byagenze bite kugira ngo mwite isonga nk'abanyamuziki mujya gutangiza isonga byagenze bite mwinjiye mu kuririmba gute mwari musanzwe mufite impano zo kuririmba muri ngo reka tuzibyaze umusaruro cyangwa hari uko byagenze kugira ngo muvuke twari dusanzwe turirimba ariko turirimbira mu rugo bisanzwe hanyuma bigeze aho ngere ngo ni muri 2014 twese twari abanyeshuri nanjye nari ngiri ku ishuri Liliane yari ari ku ishuri Deja Clarisse n'ubu ari ku ishuri ariko hanyuma ngere ngo ngera soje kwiga 2018 hanyuma nibwo twatangiye hari umushuti wacu aratubwira ati ariko ubundi
yaraje mu rugo asanga turirimba aratubwira ati ariko ubundi kubera iki mutaririmba ko mubizi kubera iki mutabikora ngo bibakazi bibumwuga murabizi pe turamubwira ati reka reka ntago twabibasha ntago ntago twakwiyangaje ngo tujye imbere y'abantu turirimbe hanyuma rero arangije aratubwira ati rero ati tugiye gukora akantu kamwe gatoya ati reka dukore video aka video gatoya yagiraga kamera ati reka dukore aka video gatoya tugashyire hanze hanyuma turebe comments z'abantu nibiza gukunda bagatanga comments nziza muranyemerera ko turi bukomeze nibiza gutanga comments zitari nziza nange ndabemerera ko tubireka ubwo rero twakoze abantu bazajya kuri YouTube channel yacu bazasangaho kava izuba rirarenze ni twakoze twari mu rugo bisanzwe hanyuma aragafata ara ni nabwo uwo munsi ngira ngo twahise dukrea YouTube channel na Instagram byose hanyuma abishyiraho tubona comment dushyira no ku ma status ndakubwiza ukuri iyo kava yarazengurutse ahantu hose hanyuma ahita atubwira ati murabona ko abantu babyakiriye neza duhita dutangira gutyo dutangira gukora n'andi makava yego umutura CEO wa Isonga n'abandi bayobozi yose duhita dushyiraho abayobozi nubwo nyine n'ahandi hose iyo ari itsinda rikora ikintu runaka rigomba kugera abayobozi ni nk'ubwo buryo rero byatangiye ndabona usa nk'umuyobozi wawo urebye mbese nagiriwe icyizere kugira tuze kubivugaho birambuye abari gukurikira Vision TV baze kumva impano mufite muturi imbere ku iyo ndirimbo mwabanje yitwa izuba rirarenga wabivuze neza wa isukora publicite abashaka ibihangano byanyu barabisanga ku Isonga Isonga Family ni YouTube channel yacu niko yitwa na Instagram nayo ni Isonga Family kuvuga ngo unabashaka niho yababona byoroshye udushaka niho yatubona ariko tugirana nimero y'akazi kuko dukora akazi gatandukanye tugirana nimero y'akazi nayo turaza kwitanga muraza kwitanga abantu muturembeye izuba rirarenze izuba rirarenze iririmbwe y'abashumba inka z'iwacu ziratashye abiriwiyo bari nyakura abimuhira bari hanagura icyuya mu gahanga dore umunsi uragiye icyuya mu gahanga umunsi urashize iyo ndirimbo harya bayirimba no mu bukwe ntangiye gushyingirwa shingirwa dukora akazi ngiye gushyingirwa akazi sambatumiye kuva mwatangira umuziki mubikora icyo gihe kugeza ubu ngubu mubona hari umusaruro bigenda bibaha umusaruro hari kandi munini munini pe ngire ngo byadufashije kuba twakwiteza imbere ku buryo bumwe cyangwa ubundi harimo natwe twagiye tubasha gukora n'indirimbo zacu ngire ngo abadukurikirana barabizi harimo n'indirimbo zacu ngire ngo hari ebyiri hari n'izindi ziri muri studio urumva ko kandi urabona tuzi biranadutunze biranadutunze tuvayeho turarya tukambara byose kandi ni umuziki nasanze mwese mwambaye ibisa karasira aya kararisa kandi ngire kuri kararisa karare kuki wahisemo ko uririmba gakondo bakabikubwira ukabyumva rusanzwe ukunda indirimbo za gakondo narabikundaga cyane kuko tujya no kubikora ninjye nabisemo yego niba bisemo kuvuga ngo ukundaga gakondo na mbere hose cyane yego indirimbo nakundaga se ko ari nyinshi ra bahita meza mbere meza mbere se ko ndukumva itari kuza zabaye nyinshi n'ubu ndacyakunda mfite n'izindi nyinshi nkunda mbwire eshatu ndaguhinduramo imwe nta kibazo ziri kuza eshatu hari indirimbo nkunda yitwa impundu ya Cecile Kayirebwa yego ndayikunda natwe duhe impundu hano ngize impundu naje mbazaniye
dore mundu ngo ziraburwunge naje bazaniye zikisobe kimitima kandi zikise sumubiri wose ngize mundu naje mbazaniye baranyiziye nyamibwa zanje naje mbazaniye mbaye umugisha mbambariye mumbya naje mbazaniye ayi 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 ngize mundu naje mbazaniye arekansiga hanyuma rero Isonga Family muhisemo gukora mutyo indirimbo gakondo mwatubwiye muti byatangiye kutubyarira umusaruro kugeza ubu ngubu igitaramo mwitabiriye mwakita ko ari kinini kuri mwebwe nesi kugeza ubu ngubu igitaramo twakwita ko ari kinini nibwo dukunze gukoramo cyane ntago nabyita ko wenda turagira amahirwe yo kuba twapafunga nko mu gitaramo runaka ariko tuzi neza ko ibyo bizabaho mwatangiye kwiyandikira n'indirimbo zanyu nazo zanditse mu buryo bwa gakondo cyangwa muvangamo n'undi muziki ni mu buryo bwa gakondo indirimbo yanyu ya mbere mwanditse twumvise indirimbo yacu ya mbere twanditse izo twanditse ko ari nyinshi na buriya indirimbo ya mbere yaje muri gakondo twanakoze no muri studio yitwa Sanga Ukunda ni indirimbo yaririmbiwe nk'umugeni seko muririmba ibyageni mutari mwashyingirwa bimeze bite nuko ariko kazi kenshi twakundaga kubona hanyuma turava yego n'izindi ndirimbo zirahari zizajya zizaririmbirwa abantu benshi batandukanye ariko iyo niyo twahereyeho kuko nyine twabonaga akazi kenshi cyane kajyanye n'ibyo turavuga nta mpamvu yo guhora turimba iby'abandi reka natwe tugerageze dukore umuziki wacu kandi yakiriwe neza abantu benshi barayikunda riri yakomera meze neza ndakomeye imana ishimwe ushinzwe iki mu Isonga se njyewe nshinzwe repetition iminsi ya repetition amasaha nibyo mbese wari usanzwe ukunda gakondo cyangwa baragukurubanye ntabwo kubaza umuntu ungana nanjye bankurubanye byaba ari ikibazo gikomeye kuririmba iby'abageni se utarashyingirwa bike nuko ari byo nkunda nisanze nyine nkunda ibi ngibi ni nabyo nkora ntabwo mbugeni ngo ntari nashaka ndabizi ko nzashaka ubwo nibyo nyine ndanabikora mbizi ko nzashaka urabona n'ubwo buri hafi nzababwira niba buri hafi iyo umukobwa uzacya mpita amenya mufata icyemezo cyo kuvuga ngo reka mukore umuziki nk'ibibatunga cyangwa se nk'akazi mu rugo wanyu babyakiriye bate mu rugo wacu babyakiriye neza kuko muri iki gihe kubona akazi biragoye subije se ko bigoye rero nanone abantu bangana natwe kuba tugitunzwe n'ababyeyi ntabwo nyine biba ari saa ugomba kujya gushaka akazi kawe ukitunga nawe ukamenya ubuzima nyine bwo hanze ukuntu bumeze yego bivuze ko hari n'uruhare bagira kugira ngo umuziki wagende neza ababyeyi cyane bakubita amafaranga ya studio baradufasha ko hashobojwe amafaranga ya studio amatike baradufasha n'ibitekerezo yego wawu ni byiza kugira ngo ufite impano ubone n'ababyeyi bashyigikira aba ari byiza cyane akenshi usanga ababyeyi batadushyigikira mu mpano zacu ukuntu ariko ni byiza nshimiye ababyeyi banyu namwe muraza kubashimira ndabatanze nyine indirimbo yanyu harya yitwa Sanga Ugukunda Sanga Ugukunda oh wawu nanjye reka nisangire uwo nkunda nanjye namusange muturembere kuri Sanga Ugukunda Basumba imfura mubahari sina icyeza umutoni wacu igihe cyari iki umwanya wari uyu ngo bagutware usange ukunda
igendere se mukundwa cyo genda mu mara ruhungu kukurukundo ruhuruta byose shenge sangukunda shenge sangukunda. Wow, wow. Şambu yanga nkumbu bwe kabisa. Nange mabukumbuye. Cyane. Abya wewe warangije kwiga 2018. Ego. Secondaire kaminuza. Masters. Masters. Ego. Oh, wow. Wigira mu muziki. Ego. Kuri na kuyumuga. Tungiye mugabo. Tumusengere. Nuko twamusengere. Ego. Mukunda no gusenga. Cyane. Musengera. Dusenga amadventiste bo musakarinde. Isonga rero mwamaze kubyumva n'abakobwa bafite impano ntago tubishidikanya aho mwabyumvise ntago ari amakabya nkuru ya Albert wapi ni ibintu mwiyumviye indirimbo zabo ziba ziri ku Isonga Family ni kuri YouTube channel yabo ndetse no kuri Instagram ushobora kubashakaho ukababona buraza no kuduha nimero mushobora kubahamagaraho mukaba mwababona Nico Clary. Nje kuvuga karasira. Karasira amenya mu mukunda. Eh, yego turamukunda. Andi mbe muzi. Eh, kuza ariko ntago tuzizi zose. Ako turazizi nk'umuntu dufana tuba tuzi. Duke. Duke. Mhm. Andi mbe muzi ngo muhinde ngire basa. Ah, ahitewe bakinyi tere ni karibera. Okay. Akiminsi teruya ni karembera kuryivuga utana n'umuvuba mwana wanjye ngucira kuma yanjye ugira ukugenda witwararika ntizagushuke ntizagushuke isi n'iminsi ngo biguteshe inzira ntizagushuke ntizagushuke isi guteshe uteshe utubura ijuru isi guteshe uteshe ukubura. Karasira arabizi se ko mumukunda. Ego arabizi cyane. Eh, ndacyo mukundira Karasira. Kintu tumukundira icya mbere nge navuga ni umukobwa utuje cyane. Nyine nkunda uburyo atuje. Nkunda uburyo akoramo ibintu bye nyine ubona nta bitarimo akavuyo. Hari abahanzi benshi ba King James ba Ivan Mano ba Ivory ndetse n'abandi benshi basanzwe baririmba indirimbo kandi z'ubukwe ukabona abantu bazikunze mwibwe kuki mwahisemo kuririmba indirimbo z'ubukwe mu binyujije mu buryo bwa gakondo mubona gakondo itandukaniye n'izi ndirimbo twakita iz'urukundo ariko za z'injyana zitari za gakondo gakondo ahantu bitandukaniye nuko gakondo nyine ubundi gakondo muri rusange ukuntu byumva ukuntu bivuga aba ari ikintu cy'ahantu umuco wabo niho numva itandukaniye na zirangana zindi zasekera urumva rero kuba twarahisemo gakondo cya mbere nuko turayikunda turayikunda cyane ni umuco wacu icyo ni cya kabiri ikindi biroroha cyane iyo ukora ikintu ukunda kurusha kwihatiriza mu kintu udakunda uvuga ngo wenda nasekera bamwe muri twe harimo abanagerageza ariko twese twisanze dukunda gakondo nk'injyana nyine twese twasanze duhuriyeho hanyuma duhitamo kuba ariyo dukora. Ubukwe bwa mbere mujya kuririmba mu bukwe umunsi wa mbere byagenze bite? Ubukwe bwa mbere twaririmbyemo rero ni ubwa sister wacu byari ibintu bikomeye cyane kujya imbere ya publique y'abantu ni ibintu bikomeye utabimenyereye yego twarimbaga muri korali twese twakuriye mu makorali urumva twakuriye mu rugo rukijijwe urumva rero wenda twari dusanzwe tujya imbere y'abantu ariko bitandukanye ugiye kuririmba indirimbo nyine style itandukanye niyo waririmbaga imbere y'abantu niwe bahanze amaso urumva byanga bikunze ugomba kugira amakoba gutita gufata microphone kagira gutya urumva byanga bikunze ntago
ntago biba bimeze neza. Yego. Aho naho imbere y'itangaza makuru bwa mbere se. Uwo munsi wo ntago nzawibagira. Byagenze bite? Mana yanjye iyo mbyibutse njya numva nongeye guseka, wa mugani wati ntisuseka nawe misenseka. Uwo munsi ngira ngo twari turi bujye ku Isango Star, twari tufiteho igitaramo na Mushakamba, ngira ngo cyagombaga kumara amasaha abiri. Amasaha abiri uririmba, urabyumva? Umuntu ugiye kujya mu itangazamakuru bwa mbere kuri televiziyo live, urabyumva ukuntu birenze? Aha, twakoze ama repetition kugira ngo tudaseba, twaragerageje. Ewa, sinzi ukuntu nabikubwira, byari ibintu bikomeye. Twari tugifite nka nijoro, saa yine z'ijoro kugeza saa sita, ngira ngo nirwo cyagomba kurangira. Nawe ubyibaze, twabyutse kare tukarepeta, tukagera gute? Mana yanjye, tukajya wibaza ukuntu kamera ziriwe zikuriho, nyine wumve ngo twese byari byaducanze. Ariko ibyo twibwiraga nko muri televiziyo hameze, ntabwo ariko twasanze atari ibintu birenze, hanyuma turakora kandi bigenda neza. Kugeza iki gihe umuziki wanyu uko byagenda kose murakora, nyine mwanatubwiye ko bigenda fresh, ariko hari uko byagenda kose ntabwo mwabura imbogamizi. Kugeza ubu ngubu, niki kibangamira umuziki wanyu cyangwa se uburyo mukoramo kuba mwatera imbere kurusha uko biri? Cya mbere ni ubushobozi. Imbogamizi nyine ubushobozi, kuba wabona, urabona kujya muri studio, kuba wakora audio, ukabona amafaranga yo gukora video, ukabona amatike yo kugenda buri gihe. Nakwita ko arizo mbogamizi duhura nazo, cyangwa se no kuba wakora muzike ntibone promotion ngo uyigere ahantu hose, nyine umuziki wawe ugere aho wifuza kugera. Urumva rero izaba ari imbogamizi duhura nazo, kandi biratubangamira cyane, bitangira no kuba twagera aho tugera. Gucika intege ho ntabwo bihari, dufite gukora mpaka bigeze aho twifuza. Nanone mukora gutya, nta yindi management mufite uburyo bwo kubona ibitaramo mujyamo cyangwa se ibyo birori mujya kuririmbamo, biraborohera buriya? Urebye, niyo mpamvu ndi kukubwira nti biragoye, nta yindi management dufite, byose nitwe tubyikorera. Akazi tubonye nitwe turagerageza, niba ari abacuranzi tukarepetana nabo, tukabishakira, tukabishyura, tukagira gute. Urumva rero ntabwo biba byoroshye, ariko byose nitwe tubyikorera. Kubona ibitaramo turirimbamo keretse ari twe twabyishakiye, cyangwa se nk'uwahostinze akaba yavuga ati wenda hari abantu nzi bashoboye kambahamagare. Urumva nyine biragoye. Ni icyo usaba dukurikiye? Ndabasaba inkunga zitandukanye, ariko y'ingenzi ni amasengesho, kubera ko Imana ni ishobora byose. Hari byinshi bo batabasha gukora, ariko Imana yabikora. Rero bajye badusengera, bakomeze no kudufasha, nyine badufashe ku ma social media dukoresha, basharinge, bakore subscribe, n'andi hose abona ko bikeneye ko badufasha. Liliane, iki cyagutunguye bwa mbere ugera muri studio? Hari ukuntu ujya ugera muri studio bwa mbere, nyine uzi ngo ni ibintu biraha byoroheje. Hari igihe ujyaho ugasanga yo producer cyangwa ariko hakunda kuba harimo abantu benshi, wareba aba bantu noneho ukavuga ati mu buzima ngiye gukotora birarangiye, indirimbo ukayibagirwa, ugahera umwuka, ijwi rikagoromanga. Ibyo bintu biba bigoye cyane. Dusoza, mugiye kwibutsa abantu ko bababona ubundi munacurimbire indirimbo ya nyuma dusoze, iyo mwateguye kuza gusangiza abakunzi banyu. Ukuntu batubona, dukoresha YouTube channel nabivuze, Isonga Family, tugakoresha IG Isonga Family, Isonga Sara kuri Facebook. Ikindi ni nimero zacu ku bantu badukeneye kubafasha mu birori, ni nimero y'akazi, babyumve neza, ni nimero y'akazi. Oya, ntabwo ariyo kunteretaho. Yego, ni 0 7 8 8 62
37 37. Ni nimero yacu abantu bakeneye ko twabafasha ku mahoteli wenda yabo mu bukwe no mu yandi maseremoni atandukanye ku bantu bakunda gakondo turahari ni muri ubwo buryo batubonamo. Sawa, murakoze cyane. Ngaburije bamararunguye na ye mwiza twaye ye mwabokobwa ni mwambara inyonga ye na ye mwiza twaye dore basaza banyu bambara inkindi ye na ye mwiza twaye ngo batwika bijanda na kabugondo ye na ye mwiza twaye uhinde marugamba yahandatirwa bahizi ye na ye mwiza twaye dore tujye gusura yandiza abaro ye na ye mwiza twaje twaje mwiza twaje ngo twaje abanyu tumara nirunguye na ye mwiza twaje twaje mwiza twaje ngo twaje abanyu tumara nirunguye na ye mwiza twaje. Wow, karari kuri City Sony. Yeah. Nuko rewe mutoya. Nari so ngira amaze. Nazo ni ufite. Turabashimiye kandi tubifurije iterambere mu muziki wanyu nukuri. Murakoze cyane kandi mwakoze no kudusura. Imana ibahe umugisha. Namwe mwakoze kutwakira. Yego, murakoze.